Mbese urukundo rw'Imana yacu. Yabaye iki kidayimoni ni icyahe? Hi, mami. Meze neza. Mwiriwe ntuka. Uyu ni girlfriend wanjye, nari ndi kumukwereka ngo ajye umugisha ku Mana. Uti girlfriend inde? Girlfriend. Ibyo ni ibiki? Umukunzi wanjye. Mu ruhe rurimi? Rw'Icyongereza. Masana amashuho hejuru, uyu ni umukobwa se ni igiki? Yampaye nka data. Hai, intimba zica abana b'Imana. Nuka niko witwa nde? Bayita Kevin. Iryo jwi se ni iry'abakobwa di? Ni iby'abakobwa cyane. Yampaye nka data. Nuka uri umukobwa se uri igiki? Ndi umukobwa, ndi chérie w'uyu muhungu wawe Meddy. Jesus. Nuka ufite amabere se? Amabere se? Amabere ntabwo, muri famille tugukunda kugira amabere manini. Niko Meddy, uyu wamukuye se mwahuriye? Yituruka mu Rwanda, Gasabo. Yewe ni Gasugi si Gasabo, kuko i Gasabo ntabwo habi nyabingi nk'izi. Iki kidayimoni cye niko uri umukobwa, uri umukobwa. Yampaye inka data, yampaye inka data. Niko Meddy, niko Meddy.